Ashime Satan wagukijije umugongo. Yego. Nawe uvuge ngo ashime Satan wangiriye neza. Ashime Yesu. Umukristo ndumutabazi munambara ndasana n'ibyaha fitumugaba n'umwami Yesu nituba hamwe nzahorane. Tubahaye ikaze kuri Nyindi Family TV Show, dusuhuza wowe udukurikirana umunsi ku wundi, uri mu Rwanda, uri mu mahanga, abo dukunze kwita ba diaspora. Twibutsa abantu bose badukurikira, abatarakora subscribe, mukande subscribe, mukore share, musharing abantu batandukanye, mutange comment, kuko mu mpera z'uyu mwaka turi guteganya ikintu kidasanzwe tuzabakorera. Mwebwe mwakoze comment cyane, kuko comment zanyu muduhereza turazisoma tukazireba. Rero bidasubirwaho mu mpera z'uyu mwaka tuzabareba mwebwe mwatanze comment zanyu zose, kandi turabashimira uruhare rwanyu rwa buri munsi mudahwema kutwereka. Turabakunda cyane. Uyu munsi rero tubafitiye iki? Tubafitiye inkuru idasanzwe cyane, ariko imbere yanjye ya kamera ndi kubona umutumirwa. Reka tubanze tumwakire atwibwire. Ariko turasanganywe umunsi kuwundi, ariko reka banze usuhuze abantu, harimo abatabukuzi babakeneye kukumenya. Ni karibu. Yego. Ndumva abantu benshi bamaze kumenya kuri Nkindi Family TV Show. Amazina yanjye nitwa Iraneza Julienne, abana batatu, nzi kuri Mama Sheri, ibindi maridoni. Urakoze cyane Mama Sheri. Bafite abana batatu, arakurana amenyerewe hano kuri Nkindi Family TV Show. Uru ni urubuga rumaze kumenyekana hano mu Rwanda, rukorera ku mbuga nkoranyambaga. Uyu munsi tubafitiye iki? Yewe ni agashya. Okay, nyuma yuko mu Rwanda ari kugenda haba ibintu bitandukanye bitangaje cyane, bitangaza benshi, abantu benshi bakibaza se ni ibiki biri kuba, uyu munsi wa none hamaze kuboneka bamwe mu bavugabutumwa bari kwamamaza Satani mu nsengero. Iyo niyo nkuru uyu munsi, niyo topic tugiye kuganiraho n'uyu Mama Sheri. Hari amashusho ari gucicikana hanze ahangaha, arimo umuvugabutumwa barurimo aramye Imana, reka mvuge Imana, ariko agaragara ari kuvuga ngo hashimwe Satani wamukijije umugongo. Ntabwo yivuze ku giti cye ngo Satani uri muri we, hari uwo yakijije umugongo. Hashimwe Satani wagukijije umugongo. None hashimwe Satani wagukijije umugongo. Wenda aya mashusho mwebwe muri kudukurikira turayabereka, murayabona. Uyu mu aya ni amashusho uyu muvugabutumwa arimo yitakuma cyane mu iteraniro ry'abantu magana. Hashimwe Satani wagukijije umugongo. None uyu dayimoni wamaze kwinjira mu nsengero agashingamo ibirindiro bigeze naho basigaye birirwa bamwamamaza umunsi ku wundi. Ubu itorero rya Kristo riracyari cyamaze nubwo ryamaze kusibangana. Intama zamaze kwivanga n'ihene. Zamaze? Kwivanga mu ihene. Nyuma yuko hari itorero rimwe ryazamuye idarapo ry'abatinganyi, tukavuga ngo wenda ni ukwibeshya, ni ikizira, tukavuga ngo tugashaka kubyoroshya, ariko noneho bimaze kugaragara ko Satani atakiri gukora bwihishwa, ahubwo yamaze kugera mu itorero indani, ndetse cyane cyane muri babandi twita ko bakomeye. Ibaze nyine nk'umupasiteri nk'uri kubwiriza, kamera zirahari, arabizi ko isi yose imukurikiranye. Ubundi iyo ugiye kujya harakura ritari ku gatuti kuvuga ijambo ry'Imana, wagakwiye kuba wasenze witeguye mu kanwa amagambo uri buvuge mu kanwa, uko wanezerwa uko ariko kose, ukanezererwa umwami, ukanezererwa mu Mana, ukanezererwa muri Yesu, ukanezererwa mu Mwuka nk'uko utatu utagatifu buri akunezererwa. Ariko si niba uhagaze kuri aritari, sibyo? Yego. Uri takumye rwose, urasimbutse ugiye hejuru, atashimye Satani. Wenda abantu bashobora kuvuga ngo ibi bintu turi kuvuga kuri Nkindi Family nta gihamya tubifitiye. Reka tubanze tubumvishe ayo majwi. Hashimwe Satani. Uri kubyumva? Hashimwe Satani. Satani nibyo rero nashakaga kumva. Yego. Sindi umuvugabutumwa, ariko ugira ngo mu kanwa hanzemo ngo hashimwe Satani wakukijije umugongo, sinabishobora. Ndi kujya kubi
kubisura mu nkavuga hashimwe Yesu nyine umuntu w'umupasteur umuvuga butumwa w'umuvuga butumwa mpuzamahanga nkuyu akahagana musenge ati hashimwe satani wagukijije hashimwe satani wagukijije umugongo yego ese akorera ubu ndi kwibaza ese ari mu ruhe ruhande nanjye ngo nago nabukubira ngo ari mu nzu y'Imana sibyo yego abantu bari kumwe ntibazi biri muri we sibyo ariko abarimo ari mubanga mwitorera arimo hari ibice bibiri hari igice cya satani hari igice cy'Imana gikurikiye Yesu gikurikiye Yesu uko akimara kuvuga gutyo ndari no kwibeshya niba byari yagambiriye wabonye ko abazi Yesu byukuri baje baramwongorera nihashimwe Yesu muri aya mashusho yafashwe hari aho agaragara afite amavuta reka mvuge nimba ari amavuta ari amavuta y'ijuru nimba ari amavuta y'ubuto duteka nimba ari amavuta bwoko ki yarabikubivugana confidence satana agira imbaraga mbikubwire muri iyo uretse ko bamucubije ariko nukwibeshya nukwibeshya ukibeshya rimwe kabiri ugasubiramo bwa kabiri bakakugarura wajya kuvuga ati hashimwe satani nanone bakakugarura nukwibeshya nabwo ari kwibeshya ibi bintu byamaze gutera mu bavuga butumwa uriya muzungu wazunguje idarapo ry'abatinganyi muri ADEPR nawe yavuze ko iyo baramye Imana iwabo bazamura utuntu tw'udutambaro kandi nyirizi nawe yarabizi ko ari idarapo ry'abatinganyi yaje kuzamura urumva uyu nawe rero ashavuga ngo nibeshye ariko nyirizi uyu ni umwami akorera uyu mwami yavuze ushimwe niwakorera njyewe sinavuga ngo yibeshye uyu mwami yavuze niwakorera ahubwo nibyo ndavuga ngo reka impano imurimo yake impano imurimo nyine yatse uyu mugabo yigaragaje yigaragaje kuko urebye uburyo yabivuze hashimwe satani wagukijije umugongo yego nawe uvuge ngo hashimwe satani wangiriye neza Hashimwe yitakunda none n'umucuranzi nawe akomeye harimo nakandi kajwi k'umukobwa wavugisha akaruru rigaragara ko iri torero cyangwa tuvuge muri rusange ko umwe wagiye kongora ari uwayobye abo yasenga Yesu cyangwa iri torero risenga satani kuko yavuze ngo hashimwe satani wagukijije umugongo ariko njye w'indirimbo ndibaza ko ni ya group imwe singiye kuyivuga amazina bavuga ngo washime Yesu watsinze satani kereka nimba barayisubiyemo bakavuga ngo hashimwe satani watsinze Yesu oya ni hashimwe Yesu watsinze satani none se ibi bintu uyu mugabo kereka iyi ndirimbo ntabwo yarayize kandi ari benda ngira ngo nigeza ni bene wabo benda kwiririmba nawabamo abamu bagiririmbe ahubwo twabaza bari abantu baririmbye indirimbo baduhereza amakuru afatika basubiye mu indirimbo cyangwa ahubwo se soma bibiliya satana ashimwe kuba ryari kugera ryari kuri we rega buri muntu wese ashimwe umwami we yaduha nk'umuntu w'umuvuga butumwa sibyo uhagaze ku gatuti yaduha ijambo muri bibiliya akatubwira ati mu mutwe runaka igice kiniki umurongo uyu n'uyu handitse gutya handitse ko ashimwe satani aho ngaho ushobora gusanga nta bitabo bivuga kuri satani ku bigwi bye sibyo ariko wagifite ubwo yaba ari iki we ni umugaragu wa satani kandi wasanga wampa interview kuri televiziyo imwe runaka maze ati nitwa ndetse ngende umukozi w'Imana nitwa runaka na runaka nyine amazina yawe kuko naje gukurikira kandi ka video ke ngo ari gusekwiye excusing ngo asabe ubone nta n'ibintu bikaze kugira ngo afate abantu ku maso ariko njyewe numiwe none se nk'uyu muntu agwagaza imbere akakamwe kamucange akabwiriza akavuga Yesu neza mwamukurikira muri bangaye aba bantu bafite gahunda yabo yo kuyobya umukumbi bo bari mu byiciro iki kiri cyane ryatambutse idarapo riramanitswe cyakabiri kiraje binyibukije undi muntu yari ari kuyobora amateraniro ahantu hamwe ku itorero ntavuze arangije ahagarara ku gatuti arangije aravuga ngo satani arahemba uwo nawe ni mwene wabo n'uwo satani arahemba ese bano bantu bari kutuyobora mu nzira y'agakiza cyangwa bari kutuyobya rwose mbese nk'umwana wicaye muri uru rusengero
uri munsi utari wasobanukirwa ijambo ry'Imana neza yari afite kamushwari ari guhanagura video barayibona irimo sibyo ibi bintu byahindanye mu bantu biyita ko ari abakozi b'Imana ari abatekamutwe ibi bintu rwose ni hari bavuga mu isengero zarafunzwe abantu barababara Imana ni ikomeze turebere kukureba hose ibihishwe birabizi nawe birwa biberanya gushyira bizima ari ukwibera nyine ari ugucikwa ni ifundizi isengero ni dufashe ifundizi isengero kuko bari kurebye imbaga nyamwishwara by'abantu bamukurikiye ukuntu bangana barebye televiziyo noneho kubikora nakurikiye basanga umwami akorera yamubwira ati bikore isi yose kumenye iki igitangaje muri uyu mujyi turimo cyangwa muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no ku isi ibintu by'Imana abantu bamaze kubikubito bato ariko ari ikintu kimwe nakunze barije bari menye harya ngo abantu babahanuzi n'abanyiteka muko soje kubafunga urajye ufatwa wahanuriye umuntu ngo bagwa amafaranga leta n'umubyeyi leta nibihagurukire kuko n'umubyeyi abana b'u Rwanda bari kwasiragirira umuntu araza akakubwira ngo washimwe satani abantu nabo bataye ibikapu umuntu muzi yuko Imana ivugira mu muhanuzi mu bahanuzi aho Imana itatanze ibimenyetso ni niba tuzi ko itorero ry'abanyamwuka twari tuzi ryiyemera mu Rwanda ADEPR rizamurirwa midarapo ry'abatinganyi tukaba tuzi amatorero arimo abapasiteri bandi babwiriza b'umuriro tuzi ngo abapasiteri babwiriza bacuka muri iki gice bakaba batwereka ko bashima satani wabakijije imigongo wowe warangiza ukirukanka ati ngiye gusengesha umuhanuzi runaka amanura ambwira ibyanjye imana ivugira muri we ni musaza we ni se wabo ni nyina wabo ni nyirasenge ni umugabo we ni umugore we kuki iyo mana ivugira muri kakuvugira utayisenga ngo ikumve bibiliya yarambwiye ngo leta nivuge ngo umuntu urajya ku muhanuzi yaba wowe wamuhaye amafaranga yaba nawe yagiye ni ruswa mwese ni babafunga iyi ni ruswa kuko ibi bintu bimaze kukuza ufashe ibihumbi 20 ngo ubihaye umuntu ngo mbariza gusa gupfumaguza ahubwo abapfumu babarushije ubwenge umupfumu arajya hariya agatanga publicity akiyamamaza imirimo ye ibyakora none rero ndari umupfumu cyane yaransekeye ati yapfuye ati nimero ya muganga yari iriho ati umwihamagara bakamutuburira ati ibyo biramureba ati yapfuye noneho nkibaza none rero ndari amaza ngo tuvure inyatsi tuvure ibere tuvure yari ntibujye ativuye abantu nibakanguke sibyo kuko nimba mwarasomye bibiliya hari ijambo rivuga ngo muzabamenyera ku mbuto batobore bavuge uwo mwami bakorera bamuyoboka bakavuga ibyahemba abandi nabo bebo kuwabo bazi ibyahemba ariko amadini ni amafaranga nyine se amadini si business none uyu nguyu uri kwamamaza satani ku mugaraga ziko yabivuze icyuya kiratuturikana ahubwo rero ya rusengero ni abanyamwuka babamo basenga satani baramyica abanyamwuka barafitemo n'uriya ni dati ni uwo nguwo wari uri kubwiriza uyu wari uri kubwiriza n'umunyamwuka wari uri isumvaga kama ataka noneho yabivuze ngo ashimwe satani undakoma akavubu wagukijije umugongo ariko data wa twese mana wo kwisiragiye nta mahoro yuzuye mana ni njye wisiragiriye ibintu byahanurwaga kera ndakana uyu munsi uri kugenda ngo hazaza ibihe birushya mu bihe by'imiruka abantu benshi baza babikunda ngo kandi ngo bazaza bavuga ngo mwami bazaza bavuga ngo imana igeze ahangaha ngo nimuza ariko yuko ngo bazaza bababwira ngo imana igeza baho hantu ntimuzajyeyo ariko uyu munsi abantu bari babika ku muhanuzi ngo ufite imana ngo arareba nibamenya ngo arareba ari umuririmbyi wavuze ngo babohewe muri ya maboko ya wa mugome satani hari abantu benshi bamaze kubohwa ndetse no kwinyagambura kuva kuri iyo ngoyi ya satani bitakibashokiye uyu munsi abantu bari mu majune umuntu aragira ikibazo akabanza akajya kureba umupfumu yabona umupfumu abaye nk'umushushanyije akirukanka ati yabuti kanjye kwihana ku muhanuzi andebereye akaba ariruka asagiye ku muhanuzi ubwo se abapfumu babiri hari umupfumu uri gupfumuza wiyemera ko ari umupfumu sibyo hari n'umuhanuzi nawe wihinduye umupfumu mu bintu by'imana kandi imana ntabwo imana yacu imenyerwa abantu barayitiranya
uratwarebe kire kukurikira umugabo wagiye kwamamaza satani nge cyakora narakwimitse nkaguha gusiga amavuta nkaguye kugira umushumba ukajya kureta rukamamaza satani narakwimikiye gukorera satani ukakwimikira gukorera imana ishobora byose naguhagarika iyo nam pastor umuri wamukura kushingana namwambura inshingano deja ndanaze mwambura mu izina rya Yesu shimwe satani satani wamukijije iki umugongo agendaje kumukorera hatari hatari mu rusengero rusengero andika icyapati dukora rega reka mubwire hari toro rimwe nabonye ryanditse ngo hari bitaro rimwe nabonye ryanditse ngo bakorera imana ikiza ngo kandi gatanga ubugingo bamanika icyapa n'icyo ngicyo pe no kuri nani mabonderabo kumva kuri kuri fatira zabo ahantu hose mbega ni siroga dukorera imana ni siroga uyu nawe rero nagenda amanika icyapa avuge ngo yamamaze satani dukorera satani kanda dukize imigongo ako yagiye muri hari dini rya satani ushobora gusanga ari riri oke ntabwo ari ibyo ntabwo rikora kumugaragara ariko ushobora gusanga riri gushira rya by'Imana Imana yacu Imana ishobora byose Imana iri mu ijuru ntabwo rikora gutya kumugaragara ntabwo riratangira gukora kumugaragara nesa karengane kare katangira wowe reka nkubwire se ibyo bimenyetso bigaragaza ko igihe satani azaba atangiye gukora kumugaragara ibyo bimenyetso igihe twatangiye kubibona ariko nabo biraga ariko ngo Kristo azaba ari hafi kuza none aba bari kugenda bavuga ngo hashimwe satani n'integuzo bari kugenda bateguza bari gushaka inzira ikizira cyamaze kwicara hari ikiganiro twigeze dukoraho hano kuri Nyindi Family TV cy'uburyo ADEPR nyine yinjije ikizira hehe cyo ubu ngubu byamaze kurangira kirahari rero nandi madini yarasigaye naho bo banze darapo ko twese eh kuko idarapo bo bari kubivuga bari gushyigikira ADEPR ni muhumure rwose ikintu mwakoze ntabwo mwaciye rwose mwarabikoze mwatanze umurongo ngenderwaho ubu nandi madini nayoboke yamamaza satani ashimwe satani nayoboke akarukansekeje ndabakiye cyo cyansekeje n'uyu mugabo ko n'umugabo ngara kuriya iyi nkuru ahagaruka gaza iri kuri nkindi iyi nkuru iri kuri nkindi sibyo nitwe twibajije ibi bintu abanyarwanda barabibona ako desi ukabona nk'umuntu afashe kano kaboro konyine agapostinze kandi nawe bari kumufasha kwamamaza mushyize kuri status ngo washimwe satani oya aka kano twebwe iyi nkuru twibajije ngo abanyarwanda namwe ba diaspora dukunda umunsi ku munsi dukuri tubana abantu ni ese koko ibi bintu tanga comment yawe ibi bintu biragana he ukomeza uko turebere tubyikorere ariko igihugu ubuso bw'u Rwanda ni 2026 nabyize premier 6380 andabyibuka sibyo kilometero kare none muri ibyo birometero kare hari mwabahanuzi buri karere gafite buri mudugudu ufite abahanuzi barenga batanu mu mudugudu buri sibo mwisibo harimo abahanuzi wajya mu murenge akajya mu abahanuzi sibyo aba bose uko bahanura niko bahabwa akantu la majorite mubare munini none reka tujye mu isize abanyamana ubu barajya kumureba ngo ugiye kumureba ngo ugiye kugusengera wagera shana nijye ko kintu abana bararira akintu ufite rwose usanaje mu byo gusenga yaragira ufite mwibyo mujagaza kandi mukarangije njyewe nsa nicara namwe yatu ya gusenga ngiye kureba ikintu kirangwa nawe rero bakurikiza ukuntu baba bati kose atira herezo abantu bajye guhaha fata hanga fata bajye guhaha nyaboneka ariko biducika ibi ducika tukamwinginga none ndibuka rimwe mu gihe cy'abisiraheli bari bafite uwo bita bamenya umwe Samweli kandi abisiraheli bose barazaga akavuga ati tugiye kugenza gutya tugishe uwiteka inama bikagenda gutya aka kajagari k'abahanuzi ndetse n'abavuga butumwa impamvu kuvuga ngo abahanuzi bari hubu umubare munini wambara n'ibikuburano by'abandi urumva niba uri umusore w'umuhanuzi abasore cyangwa abagabo bagenzi bawe baje ubamenyere barakukuburira amakote kugira ngo wumve ko bagukunze niba uri umugore w'umuhanuzi abagore bari bugukuburira ibitenge n'amariba n'ibiki byose n'inkweto n'amasakoshi wumve ko bagukunze noneho uwo muturanye nabo utangiye kujya wambara umwenda usimbuzanya none uwejo n'ejo bundi buri munsi ujyanisha n'umunsi w'umwenda wawo nawe ahinduka arashaka ati ubundi ni igicyandusha si uguhanura si abo bakira bimuzanira si abasengera bimuzanira
nanjye gushaka Imana akiruka nkarimwe kabiri gatatu ngiye gusenga mu mazi ngiye mu musozi ngiye kuri ngiye oya abagiye yagerayo agatangira kuzuzwa imyuka kuko ukwifuza kwe irarije yamaze kumwemeza ko agomba kuba umunyempano nkarunaka abaturanye urumva satani nawe aramwegera aramwuzuza namara kumwuzuza ari bumwuzuza imyuka nyine imyuka ye hanyuma ugenda nawe nujya kumva ati uriya nawe asigaye arebayo ataravuga bikabateka bigakomeza ati kinavuze kirarakibonetse kandi birangagize ko satani nawe arakora uretse ko atarushimana imbaraga ntabwo rushimana imbaraga ako kantu karamfashije arushimana ntabwo arushimana ntabwo arusha imana imbaraga amen noneho yarangiza nawe akuzura ya myuka yamara kuzura ya myuka satani akakwereka hari umuhanuzi yigeze asengera atanze urumva yego ndagenda arasengera atanze abwira ibintu byose ku murongo nuko navutse nuko byose ndavuga ati uyu nguyu niwe urumva arangije amaze kumbwira ariko amanigihe agenda usenga amasengesho iminsi ibiri igihe iki n'iki uzaba umaze ukunuku amukweza mitari cyangwa isaha mu munsi ndagenda uwo munsi narategereje nirirwa mu masengesho mfatije ibintu yambwiye sinigera mbibona ndagenda ndongera ndasenga ngende isengera ubwanjye urumva yego ntibyigeze vuba ngo bya bintu byasohoye ahubwo igihe nari mbitegereje ngomba gusohora uwo munsi natoye mama mama ugiye kuba mbona nitoreye mama ngo hazabona ishyano abavuga ngo navuze navuze bantu mudukuriki hazabona ishyano abantu bavuga ngo Imana yavuze itavuze rero n'abangaba bari kugaragara kudututa bavuga ngo ashimwe satani mwiyoberanyije igihe kirekire uwo mugongo uvuga yagukijije Imana iraje iwongere mu ikindi kintu kuko nta kuntu wambwira ngo ugiye gufata imbaga y'abantu 100,000 muri sale urimo uri kuyobora amateraniro uri umushyushya rugamba uvuge ngo wature n'ururimi rwawe nabonye njyewe nabonye yari ari muri groupe nimba ariko ni umuvugabutumwa kuko ni umuvugabutumwa riga n'umuririmbyi n'umuvugabutumwa sibyo n'umuvugabutumwa kuba turi kuvuga ngo uyu gusengera ikibwiriza ni kwa kundi abantu basigaye bajya kutanga ibibwiriza bagahita bahamagara abantu muze tubyine kugira abone uburyo atambutsamo mesaje ubundi hari umwuka wateye mu minsi yashize bajyaga bavuga hari umwuka wateye wo kubyinisha abantu abantu bakaba bicaye mu rusengero satani we ngo hari abadayimoni yohereje bo gufata abantu bakabateza kubyina ku buryo bagenda wabaza ati itero ryaryagenze twahimbaje ariko icyo bahimbajemo ntiyacyumvise amagambo bavugaga bahimbaza ntiyigeze yumva uravuga ngo nayakomereshe undi twarimbire ni reka we yabonye abantu babyina nabo aragukabyina nabo ariko icyo babyinaga ntiyamenya ari ibiki noneho abantu bakagenda muri icyo kigali cyo gusimbagurika ariko ijambo ry'imana rikaba rikeye wumvise noneho rero uwo mwuka satani yamaze guteza mu bantu wo gusimbuka babyina bagira ute ariko ntihagire ijambo ry'imana bumva ni nawe uyu mugabo yazamukiye kuko ikigaragara cyo babonaga ko bari bamaze guhimbaza bananiwe imiziki n'ibi bintu byo kubwiriza umuntu acuranga udamucurangira ariko hari ikintu nibaza ese abakristo b'iyi minsi basigaye bumvishwa n'urusaku none ku isengero z'iyi minsi zose zisigaye zishyiramo ibintu by'akajagari ibintu byose nta gahunda bifite ni ukubera ko hari sinzi ngo bikanze urabona bino bintu leta yigeze ivuga ngo urusengero rwujuje ibisabwa bagomba gushyiramo ibintu bigabanya soundproof noneho abantu baricara babona birimo ati rero twirye twimare tubyine uwo dushaka buri wese abyine uwo yumva kubera yuko amajwi yacu ntari gusohoka mu nsengero hasigaye haberamo ibintu bibi cyane ukicara mu nsengero ukumva warwaye umutima njye nsigaye ntinya kujya ku rusengero ku cyumweru natwe birakabije oya ujye gusenga nawe wakire mesaje y'uburyo hashimwa satani oya wumva uburyo bavuga ngo yesu arahenze satani arahenze mu rusengero nicaye nahaguruka ngataha ubwo naba nicaye mu rusengero rwa satani nahaguruka ngataha
bari abantu bose bari bari mariya bari bari kuramya satani ngo batumvise wabizwa batabumvise ngo ko umva kabiri yarangiza ukanaseka cyane nubabazwe n'uburyo uri wa mugabo wa mugabo wahemutse wadusubirije umwami Yesu Kristo ariko niba ari iki yaje aramwongorera amwongora nyine ko ari kuvuga ashimwe Yesu nawe itase kati ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu akugiriye neza ashimwe so ashimwe none ubwa kagavuze ngo ashimwe so yindirimba nayikundaga ariko ngiye guhitanyisha oya akunda indirimbo kuko ayi ndayise none umuntu yiririmbamo ayiririmbamo se eh oya none yayimenye ati ni jambo ryemewe. Njye nari ngiye abantu nibaze kuduto. Uyu mugabo yaduhimukiye. Uburyo nari ndi gukezwa muri iyi minsi asubije. Oya, komeza ukizwe nagukizwa komuntu. Komeza ukizwe. Papa papa. Mona zabazwe ibyo. Mugabo, rwose ushaka ikinyamakuru ugane nkindi TV Family Show. Iguhereze interview. Uyege excusing usaba imbabazi abanyarwanda. Ubasaba imbabazi kuko wahemutse rwose imitima y'abantu benshi wayibabaje. Wayibabaje ari abasenga wababaje ndetse n'abadasenga adasenga batwishimye hejuru muri kuduteza abantu kuduteza musoba n'umuntu shakuru iyo bashyewe umuntu w'umukuri muri costume sibyo umuntu uhagaze neza ahubwo se barafite umugore we umuntu uhagaze neza kuri iyi uri umudamu we niwe wahuye na kava gusenga uri abageze mu gati nabwirije gute genda wabatse rwose reka abamama pasiteri reka mbavuge sibyo rwose mujye mubanza mumenye ibibwiriza ababosi banyu bateguye icyo nzi cy'umuntu wese yagerewe ku gatuti yageze mu rugo abaza ko byari bimeze bari abana bari bari ku rusengero niba ari umugore niba ari umugabo buriya yatashye avuga ati nahabwirije hashimwe satani ese muri kwicara ukanywa agafanta ukavuga ngo hashimwe satani ese uri kuwa mbere uzabyuka ujye mu kazi ngo hashimwe satani yakwemeje umwamukorera nuko nyine ahemba kumugaragara uwo ari wese hashimwe ushobora no kuba atari umukozi wa satani ariko ibikorwa byakora ubona nawe ubihure n'uko agaragara ko arahita ku makuru yiyoberanye noneho rero rizike yavuze ngo kwa itari hari ibibwa by'ibimotsi biri aho imbwa itamoka kuko imotse wahita ubimenya ariko ugasanga n'imbwa ariko aho imukeye noneho rero imana ikabihorera nyaguganya ko rimwe mwemera kuko abahanuzi umuhanuzi ushobora guhanura akavuga ngo pasta yihana iki n'iki bagahita bagutenga no mu itorero ibintu benshi birukanye mu madini yacu ikareba no kugira ngo ukomeze ubyibeshye ngo uri umukozi w'imana uri iki ikaguteza ko ari ubyivugira ikakwereka uyu mugabo ndetse n'abandi nkawe imana igiye kubibasira mukizwe mukizwe mwese mukizwe uraba ikintu cyatumye usaba ukavuga satani ukamukira suko ndi kuri suko ndi ku kinyamakuru suko nkorera kino kinyamakuru njyewe ndi mu ruhande rw'abakristo dufite inzira igana Siyoni dutumbiriye umusaraba nyihane nimutihana imana irabakora uraba ikintu cyatumye usaba kuko kirahari byakaga byakunda ugasingiza satani inshuro ebyiri uvuga cyangwa se wave mu rugo maze kurwana wavuye mu rugo gutukana wavuye mu rugo maze gutera cyangwa akava mu rugo akanyura ahandi mu kandi kayira akagira uko yigenza akagaruka akagaruka ugenda ubumva ati satani aranyoheje mu kandi ajya kwahita rukamusingiza ukajya kwahita rutihana rege imana nta hantu utahisa birimba bazi ari umuntu wo mu rusengero rumwe ego ugiye kujya kuri altari uzi ngo ndirirwa ku gatuti ushobora kuvuga ati imana uko wambonye kose mbabarira ndi umunyabyaha mbabarira uyu munsi byagenze uko nguko imana irakubabarira uyu munsi ukakuyobora neza imana cyangwa imbabazi nawe itagira itazivanga isange mu bira bari wipfukamera kwa mu nzira ugenda wakiyeze kakumva aho kugira ngo igusebye bene karaga nyine kujyana kuri ritari no umuntu w'umugabo iyo wihanira hasi utarinjira ku gatuti uvuge ngo hashimwe satani ya satani ndanamutinya mu buzima bwanjye mutinya byumve nzagukandagira no nzahurirana nawe wacu darimo nge satani nta nzagusingiza nta cyupanga nawe muri uyu mugi wa Kigali ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange bamaze gucike bari kuvuga ngo ni gute ababwiriza butumwa bari kutwoburija kuramya satani kandi twebwe twituzi ko turi kuramya imana
ijambo ry'Imana riravuga ngo mu nzu y'Imana ntabwo araho gupfira naho gukirira none aho twari tuzi ko tugiye gukirira turi kuhapfira turi gusingiza Satani twicaye nka ku mamashyi muri gusimbuka muri burya muri kuramya Satani niyo mpamvu mwatumenye amatwi tutakimenya ibyo muri kuririmba tutakiri kumenya message muri gutanga twebwe tugakoma amashyi kumbi muri kuramya Satani imirimo mukora iraje bagaragaza bashyira hanze rwose kandi yaranatangira gira bagaragaza irabashyira hanze impano zibarimo ziragumye ziragurumana ziraka kandi niziri bwipfundikirana imbere muri mwe ziraza hanze turababona tugiye kubasoma bo muri bo ntabwo Imana izaguma kwihanganira abantu muyibangikanya Imana yacu ni Imana ifuha yego ihora abana gukenerwa kwa basi na banyina ikagera ku buvivi buvivura none mwebwe muraza muyikinanta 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 mukizwe cyangwa se mubireke bamesekamo kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo niba udakonje ntunabire ngiye kukuruka I'm gonna to spite you ngiye kukuruka ubu uyu muntu Imana nimurutse kuko wamuvuga butumwa we ntabwo ari ukonje ndetse ntiwarubize yakurutse wakoraga ibi ukora amafuti menshi kuri byangwa n'amaso y'Imana sibyo Imana yabwiye Dawidi iramubwira ati Dawidi we nturebe ko wakoze icyaha nkakwihorera cyo gufata umugore wa Uriya ukamurongora warangiza ukica umugabo we ati ndakwigeze ngo ndakwihoreye ibi bintu nzabigukora nzagusebya umve Imana iramubwira ati wowe nzagusebya uburyo Imana yamusebeje rero ni nk'uko nguko ni nk'uko uyu nguyu nawe yasebye ariga nta usebe arimwe na usebe arimwe na ati hana nabwo bwa kabera araje se araje se abana bawe ndego dusona mu gice cy'umukobwa ndo murongo w'amazi eh ngo byakubiswe n'inkuba byakozwe n'inkumi byakozwe yavuze ngo dusome mu byakozwe n'inkumi n'inkumi gice cy'umukobwa igice cy'amabere eh ngo no mu byumba bisigaye biberamo bikomeye ibintu ngo mu byumba none reka nkubwire abura Dawidi Imana iri kumuhana ngo yarafite umuhungu witwaga Abusalomu ngo yaragiye ngo afata abagore bose ba se Dawidi ngo basambanyiriza ku karubanda oya ku karubanda kubw'icyaha Dawidi yageze ute yakoze bimwe nyine ngo mpora abana gukiranirwa ku karubanda bivuze iki icyaha ukoreye mu bwihisho kizagaragara ngewe ndi imbere ndi hano kuri Nkindi Family TV show nutakihana uburi hehe uziko wakoze icyaha kizakugaruka nutihana guce kamera kizagaruka kizagaruka kandi kizagaruka ari kibombe urumva kizaguturikira mu maso y'abantu benshi cyane urumva si kumenye none ijambo ryo ngira ahisha ijambo rivuga ngo kandi buravamo nuganuka eh ngurabikora nka kwihorera eh buravamo kasaragira kamera uyu urumva eh uyu muvuga butumwa gurutya na gurutya gurutya na gurutya gurutya na gurutya abantu baba babibona bakakwi Imana iravuga ngo wumve urabikora ugasubirayo nkakwihorera bwa gatatu nkakwihorera ukagira ngo mpanyije nawe iki ubwenge rero abantu bazi ko babanyije n'Imana ubwenge muraje mugaragare nzabishyira karubanda uko bikurikirana oyo ngo yuhabanje ngo ashimwe Satani n'ukuri nta gusheba kuri nzu kandi bari gutekereza ngo ariya muvugizi wa DPR yavuze ngo cyane igitambaro nk'ibindi oya bari kudushuka bakatuyobya bakadushyira mu isi tutazi ari y'ibiki y'abatinganyi y'abasambanyi y'abajura hari n'umubongo mu pastor mu apostolo ndi kumva ngo yari amaturo y'urusengero ibintu byose agenda byigwizaho ariko niwe wa mbere ufite itiku ari kuburana cyane yakamejeje sibyo yego eh afite tiku ari kuburana ati jewe rwose amafaranga nariye ntabwo araye na amaturo eh na amaturo ndabana murenganye nawe ararengana ntabwo arengana nsa amaturo n'icya kurya amaturo n'icya uyarya nkanda ariko hajya nk'umushumba n'umushumba eh hajya nk'umwaposo n'ubundi abarewi aribo bita batanze ntabwo umurewi yari yemerewe no guhinga yari kuba ku rusengero gusa bakamutura none ubu ngubu aba pasteli
n'abacuruzi n'aba businessman ahubwo ukumva yuko utwo dufaranga abakristo bawe bari gutanga uri kudufata ukatujyana urumva ubundi hano nirirwa mvuga nkagira nkampaye ayo maturo nkajya mbabwiriza kuri nyindi uso wasezwa amavuta uso washobora kuvuga ngo washimye satani no nje ntabwo navuga ashimye satani none aba pastori basigaye bari gufata aya mafaranga bo bakayajyana muri business zabo sibyo aho bataka banje ugasanga ari umukristo warwaye wabuze mituweli muri 2022 nari ndwaye cyane pe 2022 ndangije ngagarura muri amaposto yaba ngo bayidigire mini dig niko avuga ase ntabwo bijya bihinduka bihora gukirane none aha gutabarwa none aha kubona umugabo ni none aha ndavuga ati mana uwo pastor yarabivuga nyine ukabona ko ni umunyamavuta pe kandi ko muhamagaye arangije bamwe ngo ushaka iki wowe mwa pasi ndifuza ko mwansenge ngo ufite ikihe kibazo ndavuga ni mfite ikibazo cy'uburwayi ndoze ko mpamagara nimugoroba arimo bishop mwereka mvuga mu bishop kuko ndi kumva akantu ko bishop n'abapostolo ari agatitire gakomeye hano mu Rwanda mu gihugu cyacu naramuhamagaye ndamukompoza avuga ati nshaka ko munsengera ati urinde mubwira amazina yanjye atuherereye naho mbwira ati ukora iki ndangije ndamubwira ati nkora mu muhanda ndumutandiboye niko nahise mubwira ati eh ti sawa ninza guguka ndakuvugisha ahita nkupa sibyo bivuze iki aba bavuga butumwa bari guhagarara bakavuga ngo satani niwe ukiza niba mwishakira aha bishakira indamu sibyo niba twabita ariko twibutse n'abandi bantu bamaze gusogongera bakamenya yuko Yesu agira neza niba mwikomeze cyane sibyo nubwo bimeze gutya turi kubona byakomeye ariko Kristo aracyahari ateza amaboko ya gutabara ihana kubabarira ubwo yahuje uruguramye umwami isi yose zikwasamire uvuge ngo bigenze bite kubera gukorera umwami uzagushyira hanze utazakugirira akabara ikindi kintu twebwe dukurikira Imana tutari kumva nabandi sibyo ahubwo dutinde mu ijambo ry'Imana Imana wakumva no yongo yayikurikira wayikurikira none se yavuze Imana yavuze Satani n'ubwo twibutse wowe uduteze amatwi nimba utarakanda subscribe ukande subscribe ukore share like comment tubibutse ko mu mpera z'uyu mwaka nka Nkindi Family TV show hari bonus ku muntu watanze comment kuri buri kiganiro cyose twagiye dukora kuri Nkindi Family TV show tuzaguhereza akabonisi kugira ngo nawe usoze uyu mwaka 2023 uri ku kamwenyu kuko turabakunda cyane kandi tukomeza kugushimira turi ku kiganiro kivuga ngo ese iri vuga butumwa ryamaze kugera ku rwego rw'uko bari kujya bavuga ngo satani ashimwe niwe udukiza imigongo ese nkawe udukurikira umunsi kundi nimba uri umukristo situbize nimba nabwo utari umukristo ntacyo bitwaye twebwe icyo dushaka nuko tuva mu buyobe tugakurikira umwami ari we Yesu Kristo tukagera ku musaraba turi kumwe na mama Sheri turabana umunsi kuwundi mama Sheri turimo tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu njyewe nkomeje kugenda numirwa nkurikije ibyo ndi kugenda mbona kuko muri ibi bintu by'agakiza sindi kwangisha abantu agakiza ni iyihe nama wagira aba bantu badukurikira umunsi kuwundi nama nabagira Imana ni data wa twese Imana ni Imana ya buri muntu wese Imana yemerewe kuyabwigeraho akivugira akisabira akivugira icyo ashatse nta mpamvu y'uko umuntu akujyana mu buyobe igihe wumva utari kunyurwa n'ubuyobe umuntu arimo hamagara Imana yawe call God Imana ikumva ku manwa n'ijoro Imana nta biro igira ujya kuyisangamo ngo uvuge ngo ninteganya nyisanga muri biro ikibungo mu Mutara icyangugu ndatanga amatike aho uhagaze hose akazi urimo wavuga Imana cyangwa ukayihamagara ugasenga Imana ikakumva mu mutima wasengera mu muhanda wasenga
akazurimo wasenga ariko kandi aba bapasteri bo mu minsi ya nyuma mu gihe cy'ubuyobe birakuyobye niba wumva utanyuzwe na n'izi nsengero ziri sengeri wawe urusengero rwa mbere n'umutima wawe wow your heart umutima wawe rwose niba wumva utanyuzwe rwose pe nta muntu nakonsa ngo kugira ngo azabone ijuru nuko azajya mu rusengero kujya kugira ngo uzabone ijuru nuko uzatunganya umutima wawe ubugingo bwawe bukaba bwejejwe icyo cyonyine ubwo Imana ishaka naho kuvuga ngo urajya gukurikira umupasteri ufite Imana ebyeri ari gukorera niba umufashije mu kubangikanya Imana kuvuga ngo ujye gukorera Satani n'Imana izabashyira ku karubanda ndeba nk'uko yagize wamamaje Satani ku mugaragaro izuba rimwe ikindi abavuga ngo mwami mwami sibo bazabona Imana harimo hari umuntu wakoraga umwuga w'uburaya witwaga Rahabu irimwe yacumbikiye abatasi 12 bari baje gutata igihugu cy'i Yeriko ari umuntu w'amaraya ariko akimara kubacumbikira arangije arababwira ati ndabizi njya numva imirimo Imana yakoze bakura mu Egiputa ndabinginze nimugera mwa kintu gihugu muje kugifata muzanyibuke barangije baramubwira ati reka tugwereze isezerano ufata agashumi k'umuntu ukamanure mwari no dirisha tucikiyemo nituhagera Imana izabo buhamya yuko wowe waducumbikira Rahabu yararokotse mu gihe abandi bose b'Iyeriko barimbukaga bisobanuye iki bisobanuye ko abantu twita ko bakorera Imana bigize abavuga butumwa dushobora kuzashiduka atari bo babonye ijuru sibyo kandi ikindi kintu abantu birinde guca imanza sibyo nimba uri umukristo umukristo ubu wejejwe muri ryo buri muntu mwitorera nka nyindi family tv twebwe turakoburije kuba uwejejwe muri naho bya bindi bavuga ngo mwa mbere mwaratujijishaga mukatubwira ngo mwumve ibyo tuvuga ngo nimurebe ibyo dukora none ubu ngubu nibyo muvuga nabyo biragaragaza ibyo mukora nimba umuntu w'umuvuga butumwa ahagarara akavuga ngo hashimwe Satani ubwo ibyo akora bimeze ute birenze urugero sibyo mu minsi yashize ari inkuru iteye ubwoba y'umugabo umwe ngo ari umupasteri muri Kenya yabwiraga abantu ngo mwiyirize ngo tuzajye mwijuru tutahaze abantu baragiye barapfa bishwe n'inzara abantu bagera muri 400 yego bose bagiye bapfa bishwe n'inzara kugira ngo bazajye mwijuru badahaze mwiyirize wowe mama Sheri ni wiyemeza kwiyiriza kuca ubwo tuzagikora kuko nabanga aba ndabivuze batubwira ngo twiyirize ava mu rugo anwe yishyushye hariho na kofitire yiteretse akaza mu masengesho ari gutura umubi ameze neza twara bavumbu yarangiza ati nge ndwara igifutiye niyirije nuko bigenda kandi twara bavumbu ni na magi n'ama breba n'ubuki uri ku Rwanda mu gifati ngewe ndwara igifutiye niyirije nuko bigenda ukaza ngo musenga amasengesho y'iminsi 5 cyangwa 7 we wibeta we afite business ziza ziri kwinjiza umukristo uyoboye we ari kuri imbere imisirimba abana nta nubwo bari kubona amafaranga y'ishuri ari kuri kumwoburija ngo niyirize imisirimba isiyo imisirimba arakura mwiki ijambo ry'Imana riravuga ngo nzaha umuri nzaha imigisha imirimo y'amaboko yanyu none se muri iyo misirimba niyihe mirimo Imana iraha imigisha njyewe ndavuga umugisha wanjye ni views yawe ugiye kuma ndagukunda cyane wowe udukurikirana umunsi ku wundi mashini nzaho umugisha imirimo kandi naga kantu tuba turi gukora kuri iki kiganiro cyacu tuba turi gutanga message nitwe bavuga butumwa n'ubundi nitwe bavuga butumwa nitwebwe bavuga butumwa tuzajya mu ijuru kureba bari ariko se uzajya mu ijuru umuntu washukurikira ni televiziyo uzajya mu ijuru wirirwa uvuga ngo washimwe Satani oya azarika ndazarirunguruka ariko nazarigeramo ngo nitwe turi gukora ivuga butumwa kuko turi kubwira abantu ngo mureke ibi muve mu buyobe mwirinde inzaduka amadini abayobya
babagira inama mwiteze imbere nicyo leta y'ubumwe dusaba sibyo mu buzima bwacu bwa buri munsi n'ubundi reka nkubwire nta mukene uzajya mu ijuru nta mukene ajya kugira yate Yesu mwana w'Imana umukene uzajya mu ijuru wari koreye none se wakoreje ijuru ukene none wabuzwa n'iki gukora gute Imana ukize gute No, uri kwitwaza muri byaje muri vuga ngo hahirwa bakene mu mitima yawe. Eh. Reka nkubwire. Ijuru ari ubwabo. Bakenye? Hahirwa bakene mu mitima yawe. Nimba hari abantu biganyira muri isi ya rurema. Kwiganyira se nimugoroba nkihana bitwaye. Nimba hari abantu biganyira na bakene. Simbi. Ariko ariganyira kwihana. Imisozi myinshi uzajya ujye gusenga uzasanga ari abakene. Mana yarasangiye cyose nyo gusigikira. Abakene tuzajya. Nta juru ry'abakene rihari. Nta juru ry'abakene rihari ijuru rihari ni ry'abakijijwe gusa umukene ukijijwe azajya mu ijuru sibyo nta mukene nta juru ry'abakene rihari turi gusoza ikiganiro nta juru ry'abakene rihari ntaryo hari ijuru ry'abakijijwe gusa none se umukene yakizwa ate Rero turabashimiye mwe mwadukurikiye umunsi kuri uyu munsi ikiganiro cyacu nakagaruka turabakunda cyane turagusaba gukanda subscribe ariko ntitwasoza ikiganiro mu masheri atashimiye cyangwa adatanze nimero y'uwamukenera kuri telefone ni kane yanjye ni 0 7 8 4 0 0 9 hari umuntu wampaye udufaranga 40,000 ndamushimiye cyane Imana iguhe umugisha kandi ntabwo turangije tuvuga ngo hashimwe Yesu watsinze Satani Satani ntabwo mafite Satani ntazigera natsinda kuko ingoma ni ya Yesu Kristo natwe turi mu bamukurikiye kandi turamukunda kandi namwe turabakunda Thank you so much. We love you. God bless you.